umunyamakuru na Bishop Dr. Rugagi niwe wimitse Bishop wa Imana Bosco. Bibiliya iravuga ngo uwera gumye yere, uwanduye gumye yanduye. Ubu na Bishop wa Imana Bosco ntabwo ariwe kamara mwitoro zirafata. Iyo urebye rero hari Imana hari ukuntu habayeho miscommunication itorero rigira nka karimake. Uyu Bishop wa Imana yarezwe n'umama witwa noneho biza kurangira ngo yohereza na video arimo kwikinisha ndakamuka nkubira kandi kabangarika nubwo narangiye kubivuga iwacu The Choice Live dare pastor sha mufate pastor ari hepfo uri kumva noneho uri kumva icyo ndikubwira mu nzira gatora uri kumva abonye pastor se mwana akavuye kubura umunyamakuru ariko urabona kabambaye neza umunyamakuru sibyo umunyamakuru ni umuntu utara agatunganya akanatangaza inkuru yes twahikaze kuri The Choice Live nk'ibisanzwe ni Babu Rwanda nizere yuko mumeze neza nange meze neza cyane ndashima imana turi kuwa kane tariki 24 z'ukwezi kwa 10/2024 duherereye hano ku rukiko ku ngoro y'ubutabera y'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ni hano mu Kagarama benshi murahazi ni inkuru nyinshi twagiye tuhakorera zigiye zitandukanye tukaba rero twaje hano bitewe n'urubanza rw'umushumba wa witoro rya Zerafati mu Rwanda yafashwe ku itariki 9 z'ukwezi kwa 10 umuvugizi wa RIB murangira bitsiri yatangaje yuko urwego rwamutaye muri yombi cyangwa se yafashwe ku itariki 9 ariko inkuru ijya hanze ku itariki 10 z'ukwezi kwa 10/2024 n'umushumba wa muri yombi akurikiranyweho ibyaha bigiye bitandukanye ariko kandi harimo yuko akurikiranyweho icyaha umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr. Murangira Bitsieri yavuze ko uyu mugabo n'umugore we batawe muri yombi kuwa 9/2024 yagize ati nibyo koko aba bombi batawe muri yombi bakurikiranyweho icyaha cyo kwihesha ikintu cyundi hakoreshejwe uburiganya n'icyo gukangisha gusebanya hakoreshejwe amafoto y'urukoza Sony bakaba bafungiye kuri station ya RIB ya Kimihurura mu gihe iperereza rikomeje hanakorwa dosiye ngo ishyirizwe ubushinja cyaha kuri no nshuro kuri uno munsi umuvugizi wa RIB yavugaga yuko bategereje kohereza dosiye ye mu bushinjacyaha kugira ngo abe yashyikirizwa ubushinjacyaha akaburana ubundi amategeko yo mu Rwanda ukuntu abameze iyo ufashwe cyangwa wakurikiranyweho waketsweho icyaha birashoboka ko ushobora kugenda ukitaba ariko ugataha ibyo ni ibyaha bimwe na bimwe bidakomeye cyangwa se ugaragaza impamvu zifatika zishobora kubiterwa n'ibyaha zishobora kuba wakurikiranwa uri hanze ariko iyo bibaye ngombwa yuko icyaha wakoze na stati yawe bigomba guhuzwa no kuba wakurikira ufunzwe cyangwa n'izindi mpamvu zishobora gutuma wakurikira ufunzwe utushyirwa kuri station ya polisi kugira ngo RIB ibe ikusanya ibimenyetso ubwo ni ahandi abagenza cyaha bagenda bagashaka ibimenyetso bigiye bitandukanye aho ngaho abatarazamo abavoka cyangwa abashinja cyaha hanyuma iyo umugenza cyaha abonye ibimenyetso bifatika byo kuba ikirego cyawe cyashyikirizwa ubushinja cyaha ubwo uhituregerwa utushyikirizwa ubushinja cyaha ubushinja cyaha benshi bahazi nk'ahantu bita muri parike muri parike niko bakunda kuhita ubwo ngo uhitugenda muri parike aho ngaho iyo bimwe mu byaha bigiye bitandukanye iyo abagiranye ibibazo babashije kumvikana icyaha kitarashyikirizwa ubushinja cyaha cyangwa muri parike bishoboka yuko mushobora kumvikana imbere y'umugenza cyaha wa RIB hanyuma bikarangira ariko iyo bikomeje kugeza ubwo bishyikirizwa ubushinja cyaha wagiye muri parike ubwo byose bigiye bikurikiza iminsi bakavuga bati hari iminsi 5 umuntu batagomba kurenza atararegerwa ubushinja cyaha ndetse n'ubushinja cyaha hari iminsi bitagomba kurenza umuntu ataragizwa atararegerwa urukiko ndetse n'urukiko hari iminsi rutagomba kurenza kugira ngo umuntu abe yaburanye nubwo byose biba ari procedure zigomba gukurikizwa nubwo ngo rero iyo wamaze umushinja cyaha amaze kubona ibimenyetso byibanze bifatika bishobora gutuma kurengera ubushinja cyaha ajya kukurengera umushinja cyaha hanyuma umushinjacyaha ukajya kumwitaba ni handi mwumva umuntu yagiye muri parike akabazwa n'umushinjacyaha akabazwa ukuntu yakoze ibyaha nimba byemera nimba atabyemera byose umushinjacyaha akabikubaza iyo umushinjacyaha ashobora kukurekura agatanga urupapuro rukurekura mu gihe wenda akunze cyangwa se bimwe mu byaha uregwa asanze atari ngombwa yuko akuregera urukiko iyo rero
basanze ibimenyetso byose bifatika kuba bakurigira urukiko ni hahandi umushinja cyaha itagoreza igipapuro kifungwa kiba cyandikiwe umuyobozi wa station ya polisi iyari yose cyangwa komanda kugira ngo agufunge bakagusubiza aho warufungiye cyangwa se bakakwimurira ahandi ugakomeza ugafungwa kugira ngo umutegereze igihe uzayigerwa urukiko ukaba waza kuburana iyi kigeze urazukaburana ari nayo mpamvu turi hano hari ibyaha byinshi bihera mu rukiko rw'ibanze ibyo ni ibyaha biba bakurikiza imyaka uburemere bw'ibyaha ariko ari n'ibyaha direct bita bijya mu rukiko rukuru bitewe n'imyaka umuntu ariko ahera mu rw'ibanze aho gakaburana iminsi 30 yagateganyo hano rero turi ni kunguru y'ubutabera nkuko nawoze mbivuga y'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro aho twaje kumva urwo rubanza cyangwa kuburana kuwo muburanyi ariwe Harerimana Jean Bosco numu bishop wambitswe cyangwa se wasizwe amavuta na Bishop Rugagi ndetse ahita ajya kubona umuyobozi wa witorero rya Zerefati mu Rwanda ndetse n'umudamu we ajya kurihagararira mu karere ka Rubavu iri torero ryahawe ubuzima gatozi cyangwa ryabayeho muri 2016 kugeza ubu ngubu rikaba ritorero ryakoreraga ahantu hagiye hatandukanye nkuko umuvugizi wa Libya yabivuze byaha bakurikiranweho n'umudamu we n'ukwesha ikintu cyundi ndetse no gukoresha amafoto gukangisha umuntu amafoto y'urukoza Sony ibingibi amakuru avuga yuko ngo hasabwe miliyoni 10 kuri uwo mukristo wari uwitorero rya Zerefati mu Rwanda kugira ngo abe yahishirwa kubyerekeranye nayo mafoto n'indi bigiye bitandukanye ndetse umukristo we amakuru akavuga ko yari yagiye kubwira umushumba kugira ngo amusengere kubw'indwara yaramaranye igihe hano ku rukiko twahaje ndetse na Bosco mwamubonye wenda kameraman araza kumubashyiriramo mubone ariko ntago bikunze yuko aburana yagaragaye neza yambaye imyenda myiza ubona kabisa y'umushumba inkweto nziza ndetse n'imyenda myiza cyane ariko kandi yambaye amapingu kubera yuko amategeko avuga yuko umuntu wese ugiye kuburana buriya niyo ugiye gusura umuntu wawe kuri polisi still naho abagomba kwambara amapingu kuko ntago babizeye byinshi mu byerekeye umutekano we yashobora kuburana yambaye neza nk'umushumba ariko yarafite abanyamategeko babiri ariko ntabwo bikunze yuko aburana kubera yuko ku ruhande rwe abanyamategeko bibavuze yuko bagikusanya ibimenyetso byo kugira ngo bizifashishwe mu gihe bazaba baje kuburana n'ubushinja cyaha urubanza rwe muri we ku itariki 29 z'ukwezi kwa 10 ubwo rero tuzahaba hano kugira ngo tubereke byose bemeze gute ariko nanone tugomba nanone gukeburana kuganira akurikiranwe icyaha ubundi bungu baracyari umwere nubwo ari umuntu ukurikiranwe icyaha ntago kiri amuhama kugeza ubwo umunyama umushinja cyaha cyangwa se umushinja cyaha azemeza urukiko hanyuma umucamanza akaba yamukatira cyabyano gisubitse cyaba ikidasubitse nibwo azaba hamwe n'icyaha ariko mu gihe agikurikiranweho aracyari umwere kugera ubwo icyaha kizaba kimuhamye ariko nanone nk'abanyarwanda tuba dukwiye kuganira tugakiburana tukaganira ku bintu byinshi bigiye bitandukanye byavuzwe neza no kuva kera ariko abahanuzi b'ibinyoma bahozeho n'abavugisha ukuri ibingibi ntibitugushe byinshi mu bivugwa mu bapasiteri byinshi bivugwa mu nsengero ntabwo bikwiye kukugusha ahubwo ugomba gucunga neza kwizera kwawe no kwemera kwawe aho bihagaze kubera yuko nimba na Yuda yaragiye mu bana b'Imana 11 akaza ari uwa 12 akaba ari umugambanira ntabwo byakuragaho yuko ba Petero ba Yohana bari abigishwa beza ndetse banashyigikiye itorero bakari kuza kwiza n'aka kanya dufite itorero rya Kristo ku isi ahubwo uba ugomba kureba kwizera kwawe ukabihuza n'aho usengera ukabihuza n'umushumba wawe ukabihuza n'ibyo wumva n'ibyo ubona kugira ngo aho kugira ngo bikugushe ahubwo bigufashe kuvamo umukristo muzima uhamye kandi uzahamya kwemera ndetse no kuzuka kumukiza ku itariki 29 tuzaba turi hano tuzaba turi hano kugira ngo tubabwire tubereke byose ukuntu ubimeze ntabwo byakunze yuko mu rukiko tubafatira amashusho ariko kandi ku itariki 29 tuzaba duhari ndetse n'amashusho tuyafata neza cyane reka tubashimire njyewe ndi Babu Rwanda ariko nabona soza nakubwiye yuko ushaka gutuma imodoka ikintu cyose cyose mu mahanga rugongo ndi kuvuga Dubai ndi kuvuga Qatar n'andi yagiye atandukanye no muri Taiwan no muri Korea wagana Go Best ni company igufasha mu kintu cyari cyitwa shipping n'amakargo ni direct kuri Go Best dupakira amakontineri menshi na umwihariko wacu kubera ko twihutisha ibintu abandura batuma ugasanga bategereje ko kontineri yabo yuzura kugira ngo icyawe kizane n'iby'abandi twebwe rero tuba dupakira kontineri nyinshi buri munsi bihoraho ku buryo ikintu cyawe utumye gihaguruka vuba cyane mu buryo butarambiranye ndetse bikanaguhesha amahirwe yo kuba cyagera hano mu buryo bwihuse cyane duhamagare kuri 0 7 8 2 35 19 28 hanyuma kandi dusange kuri Instagram twitwa Go Best ututubona na logo yacu ya Go hanyuma dukorane neza kandi green card bari applying Didi Studio niyo studio ya applying ifite agahiko kuko applying abantu 80% mu bo ya applying bakunda kufatwa na green card cyangwa DV rotly muze rero tuba applying kandi tunafotora mu biro bye bitandukanye wadusanga kuri Instagram Didi Studio 1
Imana ibahe umugisha. Yimitswe na Bishop Dr. Rugagi. Niwe wimitse Bishop Harerimana Bosco. Ese buriya kugira ngo Bishop yimukundi bisaba iki? Bye bye. Bisaba nyina ko bisaba iki? Icyambira ngo kuba Bishop wagomba kuba wari pastor uri revera. Ufite abandi bashumba kuriye. Ubwo icyo gihe ubugiye kuba umushumba uri hejuru y'abashumba. Aho rero bivuga ngo uri Bishop. Ntabwo rero wavuka mu wabyuka mu gitondo ngo uri Bishop udafite umu pastor uri munsi yawe. Yego, wowe hari umu pastor warakujya munsi. Eh? Ubu ngo harako ufite uyoboye. Barahari narabyiye mbyara. Ubugiye ubyara. Mu minsi mishyura za kuba revera. Ahubwo ndiwe. Wo maze kuba revera. Urabona camarade? Nk'ubu camarade nitwara neza. Ko camarade ntamugura afite, namara. Wese byagenze bi? Uwuhese. Urafite umugore. Kari kuvanga amadosi. Suramuzi. Ndamuzi. Umugore uramuzi se? Camarade nabonye umugore ufite umugore wawe. Ibyo uzabimwaza ikindi gihe ntari muri iki kiganiro. Urumva? Camarade namara gushaka urugo, namara kugira urugo. Ubungu urabona kandi camarade azi bibiliya camarade urabona ko yavamo umukozi w'Imana udasanzwe ubu nawe agomba kuzasukwaho amavuta y'ubutambyi kandi ushobora kuzayamusukaho oya niyo atabagewe n'abandi babikora Imana yavuze niba hari iki Imana yamubwiye kuva kera nategereze kizasohora Jewe la kuze data ni pasti. Babu reka jewe. Ariko kuro burese gato mbere y'kugenda. Kuro reka ngubaze kano gato kuro. Reka ngubaze kano gato kuro. Ewe tugenda uri kwihuta. Kuro reka ngubaze gatoya. Bino bintu bikomeje kuvugwa cyangwa se byo dukomeje kubona kuba pastor ko ba bishop n'aba apotre bigiye bitandukanye. Ubona bitari kugusha imyizerere y'abakristo benshi bagiye batandukanye. Ikigaragara Bibiliya iravuga ngo uwera gumye yere, uwanduye gumye yanduye. Yesu yasize ibyaha bihari. Yavu Yesu aza mu isi hari ibyaha hari abanyabyaha hari abagome hari abagambanyi ava mu isi abagome n'abagambanyi bagihari wabyumvise neza asubira mu ijuru arangije abwira abigishwa ngo simba size nk'impfubyi nzaboherereza umufasha ariwe mwuka wera simba size nk'impfubyi nzaboherereza umufasha ariwe mwuka wera bivuze iki rero ubu na Bishop Harerimana Bosco habwo ariwe kamara mwitoroze rafati cyane itoroze ako ari refunze dore jewe ikibazo ufite ni kimwe aturibaza RGB yari izi neza ko Bishop Harerimana Bosco n'umudamu we bafunze irangije ibambura ubuzima yambura ubuzima gatozi itorero aribo bavugize ibitorero urabyumva neza irangije basaba iminsi 15 kuba bamaze gutanga ubusobanuro bw'ibutaka amafaranga ubutaka inyubako mu minsi 15 kandi abakabitanze barafunze ubu tuvuge ko muri RGB nta makuru bajya babona yuko rekanunganire korode urakoze cyane mbere gato ya yuko ubuzima gatozi mu buhabwa ubundi ubuzima gatozi mugomba kubabwa mufite uwitwa Terezoriye mufite uwitwa ubushinzwe amafaranga mufite uwitwa secretary general umunyamabanga mukuru akaba hari n'igihe rero itorero ari rifite umujyanama ariko rifite n'umuvugizi iyo urebye system ya bishop cyangwa ya zerafati ubona yuko itorero yari yaragize nka famiye ye uko mu bigaragara akaba ari nacyo kintu wenda RGB yashingiyeho ubundi itorero ntago ari famiye itorero ni society ni umuryango atari umuryango wawe bivuze ngo rero turaza no kubona inkundura z'abapasiteri benshi bari bufungirwa amatorero kubera ko badafite komite ubundi iyo ufite komite nyobozi nibwo uhabwa icyitwa ubuzima gatozi nicyo ubuzima gatozi ubundi ubugomba kuba ufite abantu baraho ngaho abajyanama ababitsi abasekretari jenerali abanyamabanga mukuru abo bantu rero bose hari abantu bashaka ubuzima gatozi ubundi kugira ngo amacaci menshi abone ubuzima gatozi biba bigoye kuko biba bisaba ngo mwubake ikintu ubona nka koperative kugira ngo baguhereze ubuzima gatozi biba bisaba ko muba mufite byibura abashinzwe inama gutegura inama abashinzwe ibintu bigiye bitandukanye iyo urebye rero Harerimana hari ukuntu habayeho miscommunication itorero rigira nk'akarima ke uko ndimo ndabibona kandi ibyo ntago twabitindaho bitwaye iki ukeneye umujyanama ariko na madamu wawe yavamo umujyanama mwiza wakenera umwanditsi ukabona umuhungu wawe yavamo umwanditsi mwiza bitwaye iki ntago bibaho ntago bishoboka ni nk'uko gacinya ayoboye Rayon Sport umugore batamubera umubitsi umwana we ngaza ashinga iki ntago bishoboka ntago bishoboka ahubwo wenda ka dusenge kubera yuko amakuru namenye se nyakubwira mbwira bitwaye iki se narubwo ni ugiye kuyabwira abantu badukurikira uyu Bishop Harerimana yarezwe n'umumama witwa
se muvuge yarezwe no mama we uyu mama afite kenka yori ndagwa ni foto yerekanye kwereka ari wenyeretse wenyene na nawundi muntu nyeretse uyu ndamuzi no uyu mama rero yarumwe mu bateri inkunga itorero yego uyu mama akimara gutandukana n'umugabo we yagiye gusengera muri Zerafati Zerafati hari tarimuka yakorera gani Remera arasengera uko bishop yarumwe mu bantu basengaga basengeraga abantu ngiye mfite abantu benshi bagiye bamubuhamya hari umusaza rwose yaratwaganiraga ambwira ati ngiye ubuzima bwanje bwarahindutse kubera Zerafati bwarahindutse kubera bishop n'umuntu wasengaga siko bimeze kandi bigakora pe uyu mama rero byaje kugeraho ngaho yari numutera nkunga mukuru w'itorero kuko amakuru mfite bajya kuviremera bajya kujyaho ba itorero rya Zerafati ryaherira ubu ngubu ikanombe yatanze ibihumbi 500 n'umugabo watanga miliyoni uyu mugore yarafitanye ubushuti na bishop sibyo na bishop ku buryo yajyaga avuye gufata abana ba bishop wa bishop afite abana batatu harira imana bakiri nabato akabafata akabajyana muri vacances n'abana be basuranaga bari abantu nyine basuranaga amakuru rero mfite na hawe ariko ngomba gutohoza bivugwa yuko uyu mugore aziza ubwamburi cyangwa bishop ari kuzira ubwamburi byagenze gute uyu mama pasteri ngo ashobora kuba yarirekuye cyane akarengera bikagira ngashaka kuryamana na pasteri uravuga uriye wateraga inkunga rusenge uyo nguyu nyine noneho biza kunangira ngo yohereza na video arimo kwikinisha ayohereza mushumba mushumba nawe mu kugira amakenga iyo video ayoherereza mama pasteri yego uyu mama pasteri rero ararakara urumva byanga byakuno nawe wandakarira amafaranga hari amafaranga y'icyacumi amafaranga y'icyacumi baraye abarayo umushumba icyacumi buryo kibere cy'umushumba ari cy'umushumba ni ibintu bizwi n'itegeko abantu bose badukurikira barabizi uyu mumama bikimara kugenda gutyo bahise bagira conflict kuburyo umushumba yabarya amafaranga menshi none se niba buri mu Kristo atanze icyacumi cy'umushahara we okay wena nuko bose batayatanga ariko ikintu umushumba atarya na amaturu Erega tujye tunabyumva bano bantu nta nakandi kazi baba bafite siko bemeze niba ukeneye kumugeraho kuri ofisi akaba nagusengera none se ko wajya kumuvuza gakondo akakuvuruka mwishyura kumupfumu yego none se kubera iki bataratwereka abapfumu bahabwa amafaranga ngo bavuye abantu nibikore hari nari nabo benshi bakanavuga bati by'abapfumu birebwa n'abapfumu Uyu mama rero ngo yaje gufata screenshot y'amafaranga yagiye atanga muri Zerafati. Ubwo turavuga izo senksa yatanze bajya hari ikanombe turavuga iyo miliyoni y'umugabo byanga byakundura biza abagore bakunze gukonvenka abagabo ku buryo umugabo yumva ikibazo byihuse byanga byakunda abagabo benshi burabona kunda kubaka. Yego cyane. Biza kurangira rero mama past uwo mu mama atanze ikirego none se yatanze ikirego nk'umuntu uri kwishyuza yavuga ko yagurije ituro urumva video uko yagiye hanze aho ngaho rero niho ndi bugire confirm video umuntu wari uyifite katire wagiye kurega hakajya kurega uyu mu mama uyu mu mama arabizi ko hari ama video yari hanze niki cyatumye ajya kurega bivuze ngo uhantu harimo tena ari nayo mpamvu dukwiriye gutekereza ibiri muri uru rubanza tukazabibwirwa neza ndetse tukabona nayo mafoto uko bavuga yuko ngo hari video ngo umugore ari kwikinisha ngo ari kwisiga amavuta ni ibintu umva binyimba bidafututse njyewe rero turahanga icyemezo cya bishop Harerimana bafashe cyo gusubikisha urubanza nakishimiye mbaza ngo nukubera iki umuntu wamareze afite ibimenyetso kandi turabizi ko yego yarabyitondeye kandi turabizi yuko mu rubanza ntago hatsinda ukuri hatsinda ibimenyetso nibyo biba bigomba kukurenganya cyangwa bikakurenganura uyu rero bishop Harerimana we yavuze yuko na n'ubu telefone ye ifitwe kandi iyo telefone niyo irimo evidence ibimenyetso simusiga aravuga ati kuva nafungwa natswe telefone na madame yakwa telefone kandi izo telefone zacu nizo zirimo ibimenyetso simusiga mwaduha umwanya mukaduha telefone tugafata ibimenyetso tukabitanga
cyangwa cyangwa tukabihereza umwavoka kuko niba uyu muntu watureze yarakoresheje screenshot y'amafaranga bivuze ngo natwe dufite ingingo ziturengera dushingiye ku byo twavuganaga wasanga afite ama voice note wasanga afite chat wasanga afite na message avuga ati iki ni cyacu umukozi w'Imana uransengeye kenka yori ziraguka kuba kugira yuko uyu mugore hari umunyamafaranga reka twitonde rero dutegereze ese itariki 29 koko urubanza ruzaba Nisawa cyane. Nawe wifuza ngo kuba umpastor ari? Oya. Oya mbabarira. Arambeshye rura se kavuga ibi kavuga kari bavugirije. Ibije mu kanwa kare bya kari byo vuga uri ibyo avuze urapfye. Umukozi w'Imana nibavugirije. None se kagumbwira ibintu byose kagumbwiza kuri. Yamaze. Pastor Claude ibintu 50 avuga cyangwa 100 ujye wemeramo 0 n'ibice 5. Kwera ko ngiye wena kaka pasteli umva ngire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 ng
benshi yabeshe yuko ariko hari Harrison avuga kuri rimirwanyereye n'uburwanyereye rero kandi n'ishyirya gero ruranyerera njye impamvu oya bika tubireke njye w'impamvu na ba pasteur ni ingi nakuze ndu mwana wa pasteur usubiye no kuba pasteur papa wanjye ari secrétaire général wa matorero yose yari mu Pentecôte urumva rero nabonye amabi nabonye ibibazo abakozi b'Imana bahura nabyo nabonye intambara bahura nazo iyo urebye intambara ziri mu bakristo nibyo mvuga ubu ngubu warubizwe kwitwa Silas afunze warimbye ibya Yesu ni ku murongo arashinzwe iki arashinzwe ngo gufata umwana ku ngufu imyaka 17 urumva ibintu biri mu barokore urabyumva ni hatari ahubwo reka dushimire ribu reka dushimire na leta kuko bivugwa yuko reka kankwibira kandi kabangarika nubwo narengiye kubivuga iwacu bivugwa ko nyuma y'ijambo rya His Excellency Paul Kagame uyu mama ngari bwo yabaye maso cyangwa yakangutse umutwe akavuga ati usika amafaranga yanjye bayamaze aho ni wasanga hari abantu benshi baba barakebuwe n'ijambo rya His Excellency sibyaba ari sawa se ifashe cyane nimo vumubwira ngo reka dushimire leta kishobora kureberera abantu ko nakubwiye ko tujye twe tugeze ku rwego umupasteur yubaka etage akagura Range Rover 2 akagura VWT wa muntu ukoropa mu rusengero no kwishyura inzu 15,000 byamunaneye cyane cyane barangiza bakanamubwira ati tanga wiringiye ati uyu munsi nutangaje imana izaguha nubwo buke yabuzane none bagakoresha bibiliya muri bibiliya rero bibiliya buriya yagushuka bibiliya yanakurengera warubizi bakasana ngurumva ngo hari umugore w'umushune mu kazi ngo umukozi w'imana ngo aramubwiye ngo zana kugafuga tongo kawe ngo imana ngaje ngo ugasonge mu bugari ngo n'amavuta ibirayi byarahenze akamuceri warahenze bisaba cyane reka tugushimire reka tugushimire ariko mfite YouTube channel yanjye nyaboneka yitwa ENTV abantu ENTV ya ENTV nyabona ninza kugwa kari kumpini ngira mane umuvandimwe kumpini ngire muze mukore subscribe wanjye rwose abantu benshi bamaze iminsi bambwira ngo kamarade wakoze channel yawe nanjye nayikoze rero umuntu mu supporting ariko babu ufite amafaranga muri iminsi amafaranga ni nk'amaraso nawe ya marinete y'amadolari 200 bisaba cyane Live.